nka Delta tubona umukobwa ufite ejo cyangwa se ufite avenir tubona rwose umukobwa ukiri mutoya cyane ugera cyane muto cyangwa uri cyane ubwo mbashatse kuvuga ese uri single cyangwa se wari married urakoze wenda bajya batubwira ngo hari ingaragu igaragiye n'ingaragu ngaramakiranga ubwo muri make uragaragiwe ufite sheri cyangwa se ufite umukunzi ikibazo ko gikomeye ute byabyo no kumva ingaragu igaragiwe ingaragu y'ingaramatwa ntabwo bisobanukiwe ndetse bisobanuriye neza ukuvuga ngo iyo bavuze ngo hari single gusa hari na single but searching cyangwa se hari na single ariko ufite umukopine cyangwa se umukunzi njye mba nshatse kuvuga ko ufite boyfriend ntabwo mbizi nshuti bakunzi b'Umwete TV twongeye kugaruka kuri screen zanyu muri aka kanya rero reka binjize mu kiganiro The Super Talent Show aho tubazanira ibyamamare bitandukanye ya muziki ndetse muri filimi muri siporo uyu munsi rero wenda tutabarambiye murabona ko dufite abakobwa n'abasore beza cyane mubona rwose kuri screen zanyu bakeye cyane ngira ngo cameraman kubabereka reka rero dutangire wenda tureke kwicisha amatsiko batangire batwibwira bakoresheje ibyuma byabo mbona bafite cyane hanyuma tuza kubaganiriza nyuma tuze gusoza badushyiriraho icyo bita show cyangwa se badukwereka neza impano bafite muri rusange tubaha ikaze murakoze cyane rero kwinjiza neza mu mwuka sinzi nimba ari indirimbo zo guhimbaza tubaye ikaze rero mu kiganiro The Super Talent Show ntekereza ko atari ubwa mbere tubakiriye ari nk'ubwa kabiri aho mugiye kudusaniza n'ubundi ku mpano zanyu kuko bamwe mu bakunzi b'iki kiganiro abakunzi b'Umwete TV aho bari hose turabashimira kandi turabakunda cyane reka rero tubaye ikaze mutangire mutwitsa amazina hanyuma dutangire tuganira muri rusange murakoze nitwa Everdier bandi umuririmbyi
mwakoze cyane reka twihimbaze muri yego umukobwa tubona ufite ijwi ufite ejo heza hazaza ndetse n'umusore hano tubona uhagaze buguma niko bakunda kuvuga umusore rwose uri ku gicyo ubushize njya mwaramubonye murabona ko ari umusore uhorana udushya mu byo akora byose. Wenda uyu munsi twatangira n'undi mutubwira se muri rusange ubu ngubu mutuzaniye noneho uyu munsi abakunzi bacu ndetse n'abakunzi banyu muri rusange babitegeho iki muduhishe iki baraza kubibona biracyari bana agapfundikiye gatera amatsiko. Yego muri rusange wenda mwatangiye n'undi mutwinjiza neza mu kiganiro mutwereka impano zanyu ariko by'umwihariko uyu mukobwa baramukunze cyane Rita agasabwa kuraje mujya muri comment mwarabibonye ko abo bana barashoboye umva ko ni ibintu byiza cyane. Uyu munsi rero wenda reka dutangire tubabaza muri rusange nari ndi kubabwira ko dufite intego wenda yo kugenda tugeza ku bakunzi b'Umwete TV ndetse n'abaturarwanda muri rusange n'abatuye isi yacu tukagezaho impano z'ibyamamare bitandukanye. Twatangira n'ubundi dusobanura neza by'umwihariko iyi mpano yawe aho igejeje ese Derita wo mu minsi yashize wenda utaramenya ko iyi mpano ifite kuko impano yo turi kuyikubonamo ndetse na Derita w'ubu ngubu twumva ufite ijwi ryiza. Tangira tugeranyirize uduhe ikigeranyo hagati ya Derita wabanje atari yamenya ko afite impano atari yatangira kuririmba ndetse na Derita ubu ngubu n'iki cyanditse muri rusange. Derita wa kera na Derita w'ubu baratandukanye cyane kuko uwa kera n'ubu ngubu ibyishimo ubu ngubu afite ibyishimo birengeje iby'uwa kera. Yego Kera nari namenya yuko nyine ntari navumbura yuko nabishobora numvaga bishaka ko kubikora ariko maze kumenya yuko nabishobora nyine byanashimishije cyane. Yego muri rusange wenda utubwiye neza ko ubu ngubu hari icyahindutse Derita wishimye ese kuririmba habamo ibyishimo byinshi cyane. wabisangiza gute abantu bisobanura gute nk'abantu batazi kuririmba kugira ngo bikunde wabakundisha gute ibyo byishimo bisa gute biba bimeze bite muri rusange? Nta kintu cyiza kiryoha nko kuririmba kuko iyo umuntu aririmbye ushobora kuba ufite agahinda ubabaye ukaririmba nyine ugahita wumva umutima wawe uraruhutse cyangwa se umuntu afite agahinda wowe utagafite ukaririmba wowe ubwiwe akaruhuka nibyo byishimo biva mu kuririmba. Ariko Derita abantu bajya bibaza ikibazo bati se ubundi ubu ngubu nk'umuntu atazi kuririmba wenda arukura umuntu afite ijwi ryiza kuvuga ati ibyo bintu wenda hari ahantu byaremewe nk'uko mubona ko nyine abantu bose ntabwo ari inzobe abantu bose ntabwo ari ibikara abantu bose si abazungu atabo bantu hari abo byagenewe ibyo bintu bifata ute? Ntabwo kuririmba bigira abantu byagenewe kuko n'umuntu ni ibintu byigwa kandi ukabimenya. Ushobora kuba aka kanya uvuga yuko utazi kuririmba nyamara ugenda ukora practice ugasanga urabizi ubwo kurusha n'abandi bose. Nka Derita tubona umukobwa ufite ejo cyangwa se ufite avenir tubona rwose umukobwa ukiri mutoya cyane ugera uracyari muto cyangwa uri cyane ubwo mba nshatse kuvuga ese uri single cyangwa se wari mariye? Urakoze wenda bajya batubwira ngo hari ingaragu igaragiye n'ingaragu ngaramakiranga. Ubwo muri make uragaragiwe ufite sheri cyangwa se ufite umukunzi? Ikibazo ko gikomeye ute? byabyo no kumva ingaragu igaragiwe ingaragu y'ingaramatwa ntabwo bisobanukiwe ndetse bisobanuriye neza. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo hari single gusa hari na single but searching cyangwa se hari na single ariko ufite umukopine cyangwa se umukunzi, njye mba nshatse kuvuga ko ufite boyfriend. Ntabwo mbizi. Derita wenda yari amaze kutubwira ko ibya sheri wenda atari yabijyamo muri rusange, wenda reka dukomeze tumubaza n'ibindi bibazo muri rusange. Ese Derita wowe hari igihe waba warugize kumva wenda muri kariyeri yawe mu muziki wawe se uburyo ukora hari change waba warahuyemo nazo cyangwa se ibintu bishobora kuba byakubangamira ukaba wakumva udashobora gukomeza kuririmba? Challenge
challenge ntabwo zabura gusa uko byagenda kose ntabwo umuntu aba agomba gucika intege. Cyane cyane nk'ubushobozi, ibibazo by'ubushobozi byo birumvikana, hari igihe uba udafite ubushobozi bwo gukora ibintu runaka kandi nyine ushaka kubikora. Ikindi nyine no kuba abantu bakunda ibihangano byawe nabyo ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Muri rusange wenda ukivuga ku bihangano byawe hari indirimbo ufite muri rusange cyangwa wose ubiramo iz'abandi? Igihe tubiramo indirimbo z'abandi ntabwo nari nabikora izanjye. Ujya ugerageza kwandika izawe se cyangwa byose biracyari muri process? Biracyari muri process. Uba wumva se hari ibyo uteganya? Ndabiteganya cyane. Nka ryari utukwitegaho iki? Tuzabimenya vuba. Tuzabimenya vuba. Wenda Delita arakoze, wenda atubwire ko nta ndirimbo hagati aho nk'umuntu ashaka kumenya Delita wenda birambuye biciye nko ku mbuga nkoranyambaga yakubona gute? Yansanga kuri Facebook page yanjye ni Delita na kuri Instagram nitwa Delita. Muri rusange ubwo mwumvishaho kuri WhatsApp ni nimero turaza kuyishyira muri description. Wenda reka tube tugarutse kuri ku mucuranzi akaba umwanditsi akaba n'umuhanzi mubona muri rusange uri gukigita guitar. Yves, twishimiye kongera kubana nawe muri The Super Talent Show. Murakoze cyane. Wenda mu kanya ariko turi kubona ufite igikoresho ariko banza utwumvishaho gatoya nka utwibutse nka Yves muri rusange. Yves duherukana kuri episode ya mbere, ubu tugiye kuri episode hafi ya 9. Gerageza dusangizeho gatoya utuhe rwose twumvishe neza, twumvishe kuri iki gita tukumva rwose dukomeje kugira amatsiko. Inguzanyo ziva muri struggle udere ko ntukiri inkoni z'iki gihe hamubyuka ndagusenga Imana yagufasha ndamera uyu munsi. Yves arakoze cyane muri rusange, umusore uri navuga ko ari sharp cyangwa se ari umusore ushoboye kandi ukomeye. Yves, abakunzi bacu baragukunze cyane. Barakoze cyane nanjye ndabakunda. Niyo mpamvu rero ngo bumvishe ukunda abantu ati mutubwire uwo musore turamukunda cyane. Rero hari ibibazo byinshi abanyarwanda bari kwibaza muri aka kanya kuko dukurikiranwe n'abantu baherereye impande z'isi. Ati uwo musore se noneho uko tubona ari kumwe n'umupatina, umukobwa noneho mwazanye ni bwoko ki? Uyu mukobwa ni inshuti yanjye. Mu buhe buryo? Mu buryo bwose. Gerageza dusobanurire kuko batangiye batubwira ko dutangira kwibona bari kutubwira ati ariko abo bantu ni couple. Aya ntabwo ari couple. Bashingiye ngo turabona uwo mukobwa asa na Ariel, tukabona uwo musore nawe twahita tumwita Kizigenza. Ibyo bintu uri kubisobanura ute? Buri muntu afite uko abona nyine gahunda ze, ariko twebwe turi hano nk'inshuti zanyu kandi turabakunda, ni nayo mpamvu tuba twaje ngo tuhatwike. Ariko iyo wishimye uba umeze, hari abantu bishima bakarira, abishima bakivuruguta mu ivu, arabishima wenda bakumva bajya gukina umupira cyangwa se bakiryamira. Wowe iyo wishimye umuntu ariko kubona kuri face akubona gute? Iyo nishimye ngewe biragaragara. Gute? Mba ndi kuririmba, ndi gucuranga. Uretse kutubwira ngo tuzagusubire muri studio aho duherukanira wenda ubu ngubu niyo difference irimo naho duherukanira kuko twabonye ko watuzaniye undi muzigo wenda utangiye uduhaho. Muri rusange sobanuriye muri rusange se hari ibyo wababwiye ubushize, ubu ngubu ubirimo bimeze bite? Ibihe man? Nababwiye ibihe? Ubushize wavuye hano muri studio tubwira ati Yves tumwitege, hari ibintu bishya ngiye kuba kuva cyagiye nta kandi kazigo uraduha, bihagaze bite cyangwa se wakatuzaniye n'uyu munsi? Biracyari mu kazi. Biri muri process. Ariko vuba bizaza. Urakoze rero muri rusange wenda uyu munsi twaje muri gospel muri rusange nka kuko watubwiye ko
uri umusore n'ubundi ukunda kuririmba gospel cyane kuruta indirimbo ziri classique. Niyo mpamvu rero muri rusange twagira ngo wenda nawe uduhe ese iyo ufashe izi ndirimbo nk'umwana mutoya w'urubyiruko ugafata izi ndirimbo za gospel kandi turi kubabona mu ma hip hop, abantu barakibaza ati se kuki aba bana batoya bari guhitamo cyangwa se ko tubona mufite impano mwashobora n'izindi ndirimbo, kuki muri kwibanda cyane kuri gospel muri iyi minsi? nuko muri iki gihe isi ikeneye, abantu bakeneye ijambo ry'Imana. Yego. Ibindi byose turabifite, tunabibona kenshi, tunabyumva kenshi, ariko byo ugereranije ni gake ko niba umuntu ajya gusenga rimwe mu cyumweru birumvikana ko ibyo bintu adakunda kubyumva amatwi cyane. Yego. Abenshi rero bakunda guha agaciro ibyo nyine bahoramo buri munsi. Rero ariko iyo yumvishe n'ibi ngibi kuri social media, kuri telefone, biramufasha cyane. Yego. Mu bya bintu biba atari nk'ubwa mbere abyumvise cyangwa se ngo ajye abibona rimwe mu cyumweru nk'ibisanzwe. Rero biramufasha natwe bikadufasha. Muri rusange wenda tuguheruka tubona uri umusore ufite swaga, umeze neza, tubona uyu munsi muri rusange wenda cyangwa ndashaje ma. Yego, wenda tuguheruka wenda tubona ucuranga gitari, tubwira wenda ko hari izindi improvement wagizeho, ariko muri rusange twagira ngo tukubaze se niba ubu ngubu hari gahunda muri iyi minsi abantu bihaye cyane cyane abaturarwanda nta gikwe, turagira ngo udufashe kubisobanukirwaho nimba izo terms cyangwa se ngo nta kudohoka, icyo kintu wowe kivuga iki? Kudohoka byo ntibirimo. Yego. Ushatse kuvuga ko nta gikwe? Kudohoka ntibirimo, hari ikindi navuze. Uvuga ko igikwe nicyo gusa. Ubukwe. Yego. Nayo nagiye mbivuga ko nyine tuguheruka bushize utubwira ko wenda ibintu ari neza cyangwa se hari ibindi uri kubitegurira. Buriya rero abasitari bo muri iyi minsi tuba twifuza kumenya ko hari ibyamamare biri kugenda bishinga ingo. Yiva ubu ngubu we bihagaze bite? Tutangiye tubaza Delita niba afite sheri cyangwa se ari singo, wowe bihagaze bite muri rusange? Ibiki? Mu rugo? Mwabajije niba muri iyi minsi ufite umukunzi, ko turabona swaga wari ufite ubu ngubu, sinzi nimba ari agafaranga kari kwiyongera. Ifaranga ryahe? Sinzi, muri iyi minsi birashoboka ko ushobora kuba ufite umuntu ukwitaho. Ahubwo abakunzi bazabwiye ko ufite mobile money. Bakomeze bamenemo. Ni ukuvuga ko hari umwe mu bacuruzi twahoze tuganira arambwira ati buriya biriya bintu bizadutunga, nabyo biri kugenda bibyara umusaruro cyane, birawubyara kandi cyane. Muri rusange rero wenda reka duse wenda buriya dukunda kwibanda cyane cyane ku mpano mufite kuruta ko tuganira byinshi, kuko abantu buriya basigaye bakunda ibikorwa kuruta amagambo. Rero numva wenda sinzi nimba hari ikindi kintu, gusa ntekereza ko wenda challenge zo mwazitubwiye, ntekereza ko uzihuriyeho na Delita, ahubwo nka contribution yanyu muri improvement ya gospel, ubundi bushiye mwatubwiye ko hari mwifuza kugera, ese murabona hari aho biri kugera cyangwa biracyari muri process nabyo muri rusange? Icyo ndumva Delita yagusubiza. Uko bisa kose ntabwo biri gusubira inyuma, ahubwo biri kujya imbere. Ubushize uyu musore yadutangiriye atwumvisha neza uburyo ki umuntu ashobora gutangira kwiga muziki cyangwa se akantu umuntu ashobora gukora agiye gutangira kuririmba, ariko muri rusange Delita akantu k'umwihariko nibura umuntu yavuga ati uyu munsi reka ntana akantu mvanye kwa Delita ni akahe? Akantu kameze gute? Urugero kugira ngo umuntu arusheho kuba motivated cyangwa se arusheho gukunda ibintu byo kuririmba. Bushize twavuze ko twari twavuganye ko cyangwa se yidarusaniye ko umuntu ushaka kuririmba adusigira akantu k'akavukariza umuntu ashobora gutangira uko yameze kose kugira ngo ijwi rize kuba risoundinga neza. We nkawe ugiye gutangira kuririmba ni akahe kantu ukunda gukora? Iyo ngiye gutangira kuririmba nywa amazi. Amazi? Byonyine?
mba numva nibwo nyine umuhogo mba numva ameze neza mu mazi mbere y'ibindi byose. Amazi ariko usanzwe yakora mu buzima busanzwe. Ndayakunda. Ariko ukunda kurya iki? Icyo byose ndabikunda. imboga n'imbwije. Wenda muri rusange reka wenda duse n'abahinira aha ngaha wenda ibindi bibazo by'amatsiko turaza kubaza nyuma kuko turi kubona abakunzi bacu bari kwandika cyane. Hanyuma mumaze kudushyiriyeho show nisoza tongera tubaze utubazo twa nyuma dusoza gusa ntabwo ari byinshi cyane. Ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kiwe, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, ashimwe, icyubahiro kiwe, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kiwe, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kiwe, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kiwe, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Iyo mbimenye simba naratinye, iyo mbimenya simba naratinye, iyo mbimenya simba nararize, iyo mbimenya simba nararize. Fasha menye ko mpora ndinzwe iteka, uzi ibindusha n'ibindemerera, urabanza ukabisuzuma neza. Iyo menya ko bibara ibipimo, iyo mbimenya simba nararize, iyo mbimenya, iyo mbimenya simba nararize, iyo mbimenya, iyo mbimenya simba nararize, iyo mbimenya, iyo mbimenya simba nararize.
yananiye abamarayika Yesu nshuti yanjye byose yarabishoboye murakoze cyane reka by'umwihariko rero duse naho bavuga ngo murakoze cyane kandi mukomeze aho reka rero dusoze n'ibibazo bamwe bari batubajije muri rusange bari batubaza ese abo bana hari indirimbo bafite muri studio ko twumva bahuje yaba ari groupe nziza cyane nta ndirimbo dufite muri studio ariko nimudutera inkunga turabikora okay ubwo no kuvuga ngo muhari ku bwabo reka rero by'umwihariko tubasabe mugire icyo musangiza wenda abakunzi banyu by'umwihariko ndetse n'abakurikiranye Umwete TV ndetse n'abakunzi ba The Super Talent Show aho tutumira ibyamamare bitandukanye bikaza birasusurutsa abakunzi b'Umwete TV n'ubwo butumwa mwagenera muri aka kanya kugira ngo abaribyo dusorezaho byose nimba n'ibindi byose mushaka kuvuga mwibagiwe ushaka kubibwira akanya ndumva twakabaha kuko n'ubundi mwebwe uyu munsi twakereye kwitega cyangwa se kubona kino duteguriye muri rusange murakoze icyo twababwira Imana ibamugisha ntihakagire ikibabuza kwishima ikindi mukunda Uwiteka kurusha ibindi byose bikundwa hanyuma turabakunda murakoze cyane ikindi kandi nyine ni ukudushyigikira bakunda ibikorwa byacu bibuka gukora subscribe na share ndetse batanga na comment kugira ngo twumve uko badufata n'ibitekerezo byabo murakoze cyane murakoze rero reka dusoreze aha ngaha tunabashimira ndetse tunashimira n'aba badufasha kugira ngo aya mashusho meza mubona abagereho by'umwihariko rero reka dushimire nawe mwese abakunzi b'Umwete TV ndetse n'ab'ikiganiro The Super Talent Show aho tubagezaho impano zitandukanye yaba mu Rwanda ndetse no hanze muri rusange reka rero dusubikire aha ngaha tuzasubire kuri sikini zanyu ku bukurikiyeho reka dushimire n'abashyitsi ndetse babashije kudususurutsa muri rusange tubasaba ngo nitwongera kubatumira muzagaruke kandi tunabifuriza guhirwa ndetse no kubyaza umusaruro impano bafite kandi tuzi neza ko nimubishaka nabo bakabishaka ko ibintu bizagenda neza muzashobora kuha ibyishimo abanyarwanda muri rusange rero njyewe yari Jean Paul Muhoza reka tuzasubire gutaha ciao